kiriya kinyamakuru igihe ari umunwa wa Kagame. Rimwe na rimwe Kagame akoresha uwo munwa we akavuga ibyo ashaka kuvuga. Inkuru ziri muri urwo rwego rero ziba zavuze na Kagame, ibyo Kagame atekereza, ibyo yifuza kugeraho, nibyo iyo byasohotse mu gihe rimwe na rimwe tugira icyo tubivugaho kugira ngo abanyarwanda bashobore gusobanukirwa ibyo ari byo, ibigamijwe kugerwaho, n'ibyo uriya wiyita umukuru w'igihugu abatekereza. Ni muri urwo rwego rero tubiganiraho. Rero n'ubushize nkaba narabwiye abantu ko njyewe mu mwaka w'2016 nafunganywe na Tindifa muri gereza ya gisirikare ku Murindi. Akaba ari umuntu twaganiriye tubirebire byinshi bitandukanye, ni umusirikare w'umuhanga uzi ubwenge. Aho ngaho rero niho twakwiye kuganira, numva ibitekerezo bye nawe yumva ibitekerezo byanjye. Niho twanakuye ubushuti kuba inshuti, tugakomeza kujya tuvugana, n'ubuzima bwa gereza burangiye nabwo dukomeza kujya tugenda tuvugana. Niyo nsobanura ibintu bya Tindifa rero mbizi muri uru rwego rw'uko namumenye muri ubwo buryo. Uyu munsi rero ibintu byasohotse mu gihe unyemerere, bamuvuzeho ibintu umunani bitandukanye. Icya mbere babanje kuvuga ko Tindifa ari umusirikare wari ufite imyitwarire n'indangagaciro bihabanye n'iby'igisirikare cy'u Rwanda. Ibi bakabivuga birengeje ko yabaye umusirikare wagiye ufata ushyirwa mu myanya ikomeye cyane iri sensitive mu gisirikare hariya, noneho akanazamurwa no mu mapeti ya gisirikare. Ibi rero babivuga birengagije ibyo ngibyo nk'aho bakoresha imyanya ikomeye myiza ishyirwamo abasirikare batagira indangagaciro cyangwa bagira indangagaciro zihabanye n'iz'igisirikare cy'u Rwanda. Rwose ndagira ngo abadukurikiye babyumve ko ntabwo iyi ngiyo ari inkuru y'igihe, ahubwo ni inkuru y'abambari ba Kagame baba batumwe na Kagame kugira ngo bavuge ibi ngibi. So iyo rero iyo bavuze gutyo, iyo Kagame avuze gutyo, byumvikana ko abanyarwanda bibaza niba umusirikare ukora muri G2 wahabaye imyaka hafi yose yakoze mu gisirikare mu biro bishinzwe amabanga akomeye cyane y'igihugu, ko bahakoresha umusirikare ugira indangagaciro zihabanye n'iz'igisirikare cya RDF. Kabiri bavuga ko umutwe udasanzwe mu gisirikare cya Uganda wari uzi kubonye umuntu ubwo ni Tindifa w'agaciro gakomeye, gusa ntiwamenye ko ubonye umuntu warangwaga n'imyitwarire mibi, ubusinzi n'inyota y'amafaranga. Rero umusirikare warangwaga n'imyitwarire mibi, ubusinzi n'inyota y'amafaranga, niwe musirikare Kagame yizeye amushyira muri G2, aramukomishoninga, amuharanka, amwongera n'indi, amushinga imirimo ikomeye y'amabanga akomeye cyane. Uyu umusirikare utagira ubwenge, umusirikare w'umusinzi, umusirikare ufite inyota y'amafaranga, ufite imyitwarire mibi. Icya gatatu nako bavuga ko Tindifa imyitwarire ye imeze nk'iy'abandi bakoze mu gisirikare ariko bagatatira igihango. Aho bakavuga General Kayumba Nyamwasa, bakavuga Alphonse Fruma na Frank Atega ndetse n'abandi. Ahangaha ngira ngo nabyo hari icyo byabwira abantu, aba bantu kuba Tindifa agereranywa n'aba bantu, abanyarwanda bazi abo bari bo. Ndaza no kubigarukaho mu isesengura ndibuze gukora, ubwo Tindifa nawe niba ari muri uru rwego koko. Aba ba Kayumba Nyamwasa muzi ko Kayumba Nyamwasa yabaye umuntu ukomeye, yabaye wavuga ko yari uwa kabiri kuri Kagame, nta wabihakana kuba ari bose birirwa bamubyinira basumbirije n'abandi bose, nta wanganaga na Kayumba Nyamwasa. N'abaforoma abangaba n'abatega turaza kubigarukaho, ariko ubwo Tindifa niba ari muri uru rwego ubwo abantu bamenye ibyo ari byo. Kandi bavuga ko Tindifa yakundaga guhimba inkuru, bivugwa ko yabeshye ko se ari ingumba y'ingwe kandi nyamara atari ukuri, ahubwo avuga ko afite abandi babyeyi. Ibi ngibi nabyo ndaza kubigarukaho nyuma mu gusesengura impamvu ituma imyitwarire nk'iyi ngiyi iza, ariko nibaza impamvu bakiriye Tindifa muri database za RDF
Tindifa akaba ari mwene ngumba y'ingwe, amazina yose ahari. Ntibabe babivuguruza, ariko Tindifa yahunga bakibuka noneho kuvuga ko atari mwene ngumba y'ingwe. Bakavuga ko mu 2016 mu kwezi kwa kabiri yatawe muri yombi ashinjwa kunyereza umutungo. Bavuga ko icyo gihe yagurishaga amavuta y'imodoka yagombaga gukoreshwa mu butumwa bw'akazi, agakatirwa igifungo gisubitse cy'amezi atanu. Iki gihe nibwo bafata Tindifa kuri ibi ngibi, nibwo twabanye muri gereza, ariko ndabizi neza ko yavuye muri gereza arekuwe n'urukiko kandi abaye umwere. Ariko reka tunavuga ko bamukatiye icyo gifungo cy'amezi atanu gisubitse. Mwambwira umuntu wanyerezaga amavuta ya gisirikare ashinzwe gukora akazi, bikaba byumvikana kuko ako kazi ka gisirikare katakorwaga kubera ko amavuta yabaga yagurishijwe, akazi ntikakorwaga. Uyu muntu ahanishwa igihano kinasubitswe atari bujye gukora. Uwo muntu aba yakoze icyo cyaha. Abantu bazaturebere nubwo bamenye ibyo ari byo. Gatandatu, ikintu cya gatandatu bamuvuze, bavuze ko mu kwezi kwa gatatu yarezwe n'uwitwa Juliette amushinja sheki itazigamiye ya miliyoni 3,900,000. Ahangaha nabyo bikaba umuntu nta kuri yabiha. Ukibaze ko ba damiye, ko Pierre damiye we bamurega amasheki sans provision, bakamutugarika, bakamwandagaza imbere ya rubanda kuriya. Tindifa we kubera iki batamushyize imbere y'inkiko? Kubera iyi sheke ko ari icyaha ko ariko babyemera. Keretse niba batubwira ko wenda Tindifa ari umututsi batigeze bashaka kumwandagaza nk'uko babikoze Damiye, noneho Damiye kubera ko ari umuhutu bakaba barashatse kugira ngo bamwihimureho. Ibyo bivuze gutyo wenda byajya byumvikana, cyangwa se bakavuga ati Tindifa ari umwana wa ngumba y'ingwe turamuhishira. Bazatubwira impamvu batigeze bamurengura imbere y'inkiko mu gihe yari yakoze icyaha mu buryo buzwi. Icya kabiri ngo bavuga ko Tindifa atarakiye akajya muri Uganda, umutwe w'ingabo udasanzwe mu gisirikare cya Uganda ushobora kuba urimo kwica igicyara, wibwira ko wabonye umwe mu basirikare bakomeye mu ngabo z'u Rwanda, ariko utazi ko ari umuntu ufite imyitwarire itari myiza na gatoya. Icyo nacyo sinirwa nkisubiraho ko mu byo bavuze byose byakomezaga buri kanya kugenda bigaruka ku muntu ufite imyitwarire itari myiza wo mu discipline ku Uganda ntacyo yabonye. Icyamunani bamuvuze ko ari umwe uko umwe mubazi neza Tindifa yagize ati: ni ibiki by'ingenzi Tindifa wabarizwaga mu isoko rya gisirikare? Ubwo ni ame shop bavuga, gusa yabwira Museveni n'umutwe udasanzwe mu gisirikare cya Uganda, usibye ibiciro by'imyaka n'ibindi bicuruzwa biboneka mu isoko rya gisirikare. Aha rero nkaba nibajije niba ame shop yarimukiye muri G2, kuko niho uyu muhungu yakoreraga. Ibyakorwaga muri G2 byose birahari, birazwi. Sinzi niba ariho bacururiza imyaka, sinzi niba ibiciro by'imyaka yo muri ame shop bishyirwaho na G2 ikaba nayikurikirana, niba ibyo biciro byubahirizwa ntacyo mbiziho. Maze rero Serge nk'uko wabivugaga, ibi bintu barimo kuvuga kuri Tindifa ni character assassination. Tindifa yarahunze, arabahunga, ahungisha ubuzima bwe, aragenda ajya mu gihugu cya Uganda. Igihugu cya Uganda ntago cyari kubona umuntu wahungiye ngo bamugaburire Kagame ajye kumwica nk'uko yica n'abandi bose. Ni inshingano bafite rero yo kuba batabara ubahungiyeho bakamukorera ibikenewe. Ibi rero ntago ababishimye, ariko ndagira ngo dufatanyirize hamwe Serije gusesengura tunumve neza ubundi impamvu y'ibi bintu, impamvu y'izi karakteristike, impamvu itera ibi ngibi, impamvu ziva hehe, ibi bintu biva hehe, biterwa n'iki? Mu bihe byashize rero nk'uko nabibabwiye, Tindifa ni umwana wa ngumba y'ingwe, akaba yarakoze muri G2 hafi imyaka yose yamaze mu gisirikare.
ntekereza ko abantu bayoboye gitu mwabaza Dan Munyuza, mwabaza ba Franco Rutagengwa, mwabaza Rutatina n'abandi numva ntibuka, mukababaza ko uyu Tindifa atabaye ADC aho ngaho cyangwa se military assistant, nagi amaterimi ya gisirikare nyamenyereye neza, ariko muzatubariza abo bantu ko batakoranye nabo. Uko bagendaga basimbura chief wabagari chief wa G2 yazaga buri gihe ahasanga Tindifa ariwe bakorana buri gihe. Ubwo rero ukibaza se uyu musirikare kuko afite imyitwarire mibi, nta ndangagaciro, ni umusinzi, akunda ifaranga, ni umunyabyaha, agakomeza akaguma aho ngaho. So, ibintu rero, ibyo bintu hari impamvu yabyo. Kigali yataye umutwe, irimo gusara kuri Tindifa. Tindifa kuva yasohoka muri kiriya gihugu ntago aravuga, nta kintu arabavugaho, yaricecekeye. Nabo baracecetse bakora ibyo bakora, ariko turabizi ko bashakaga uburyo bamwica. Muri iyi minsi yose bashatse uburyo bamwica, babonye binaniranye baramwihorera. Noneho Tindifa nta kintu arabavugaho, usiye kuba yarakije ubuzima bw'akigendera, ariko bamwihaye bajya mu binyamakuru, ari hirya hino barimo barandika. Ariko umuntu akaba yakwibaza, none se niba Tindifa ntacyo amaze, ari umuntu udafite icyo amaze, ubwo ngubwo abavandimwe be n'inshuti ze n'abandi bantu batandukanye bafite aho bahuriye nawe bafungiye iki? Baburiwe irengero kubera iki? Babahehe? Babikoreye iki niba Tindifa ari umuntu wa fake udafite agaciro mu kiriya gihugu? Abanyarwanda rero bamenye ko Tindifa ari umuntu wakoze hariya muri G2, nkuko nabibabwiraga, azi amabanga yose y'amabi akorwa na buriya butegetsi bwa Kagame, cyane cyane igisirikare. Amarozi uko baroga abantu bakabica, Tindifa arabizi. Uko bashimuta abantu bakabica, arabizi ibyo bintu. No mu byo yagira zira bikomeye cyane n'ibyo ngibyo, nuko yagiye agaragaza ko ibyo bintu bidakwiriye, byo kwirwa bica abantu, byo kwirwa baroga abantu, byo kwirwa bashimuta abantu. Ibi Tindifa ntigeze abyemera, ntigeze abyumvikanaho nawe. Buri gihe cyose yagaragazaga uruhande rwo kuba ibyo bintu hari ukundi kuntu, hari ikindi cyakorwa kitari ukwica abantu, kubaroga no kubashimuta. Ibyo byose ntabwo yigeze agiye abyemera. Aba rero bavuga ngo yakoraga ngo muri ameshop se yabayeho ryari? Bavuze ko Tindifa agiye mu gisirikare mu 2009, reka tubyemere. Mu 2009 ameshop yarahabaga, bakavuga ko ku buzima bwe bwose ngo yabaye mu isoko rya gisirikare muri ameshop. 2009, 2010, 2010 ameshop yarahabaga. Ibyo ni ibyo ngibyo byo kubeshya bya character assassination. Ikindi kintu gikomeye cyane abanyarwanda banibaza, ati kubera iki ibi bintu bivuzwe nyuma y'amezi atandatu Tindifa agiye? Yes, Tindifa afite amabanga akomeye cyane. Aba bantu bavuga ko ngo nta mabanga Tindifa afite amabanga akomeye cyane. Amabanga akomeye cyane afite muri amwe muri ayo ngayo, afite amabanga ya sabotage, gahunda buriya butegetsi bwa Kagame bufite yo gusabota akarere duherereyemo. Kubera ko rona kare duherereyemo kamaze kubata kabatahuye, ejo bundi mwumvise perezida w'u Burundi avuga ko abantu b'indyari umuntu atakorana nabo, Museveni ejo bundi mwumvise avuga ko ari Rwandan government criminal policy, agatinyuka akavuga ikintu nk'icyo, ubu perezida agatinyuka akavuga igihugu, nuko ibintu biba byarenze inkombe. Ibi rero byose bo bakajya bakibeshya akavuga ati imigambi ya sabotage twa dufite yo gusabota aka karere, ubu Tindifa ntiyaba yarayishyize hanze? Nyamara ugasanga ni ukwibeshya. Ubu se igihe Museveni avuga ko ari igihe cyo guhandura amavunja, Tindifa yari ari i Bugande? Amavunja se yavugaga ni ayahe usibye abo bantu? Iki kintu rero cyo kwibasira Tindifa no kumuharabika no kugaragaza ko ibintu yavuga nta gaciro byahabwa, ni uko babizi neza aho kuko ari umusirikare ufite agaciro gakomeye cyane, ufite amakuru akomeye cyane. Ubu se undi musirikare wavuga uzi imyobo bafungiramo abantu utari Tindifa ninde?
undi musirikare se wavuga uzi impfu z'abantu bose ari abo bashimuta hanze ari abo bashimutse hariya mu gihugu utabizi, undi wundi ubizi utari Tindifa ninde? Umuntu se uzi ama safe house yose kuva kurimo ukagera aho zirangirira utari Tindifa ninde? Subaki barikirabura no kubeshya abanyarwanda imigambi, bafite impungenge ko azagira ibyo avuga, bafite impungenge ko azabashyira hanze ku mpfu bagiye bakora bategura abantu babiciye hariya bose akaba yabishyira hanze. Izo nizo mpungenge kugeza uyu munsi bafite, n'iyo mpamvu basara. Icya kabiri kijyanye cyabonetse muri ibi bintu ni ukumenya isura nyayo y'uwo Tindifa ari we. Tindifa ni umusirikare liyetona, ariko umusirikare uri trained, umusirikare wize, umusirikare uzi ubwenge, ufite discipline, ufite amahugurwa kuko ya gisirikare. Noneho iyo bamugereranyije na General Kayumba, bakamugereranya na Tega, bakamugereranya na Furuma, abantu bakwiye kongera gusubira inyuma mu mateka ya RPF bakamenya Furuma yari nde, bakamenya bategabo bose bari bande. Bari ni abasirikare baba panafricanist bukuri, FPR yagize n'abasirikare ba mbere mu basirikare ba mbere batahuye ko Kagame arimo kwigira ikigirwamana, arimo kwiyubaka nk'ikigirwamana. Baragenda abandi arabica Kagame, ba Shaban murabizi ko Rutayisire Shaban murabizi ko Kagame yamwishe. N'abasirikare b'abahanga bafite ubwenge badafite aho bahuriye n'abariya basumbira ikimwirwa mwumva barimo bavuga amateshwa, barimo bakora ubusare muri kiriya gihugu. Aba basirikare b'abahanga rero nge Kagame kubafata akabagereranya na Tindifa, abantu bamenye neza kandi basobanukirwe uwo Tindifa ari we. Niba kugeza uyu munsi General Kayumba muzi ukuntu Kagame yataye umutwe kubera Kayumba, muzi ukuntu yagiye kumurasa South Africa mu 2010, arangije ajya kwiyamamaza ati bitabapfu mu Mutara niho iwacu ngiye nkomoka, aza kwiyamamaza ngo Leta y'u Rwanda ngo yirashe ntihusha. Ubwo ni General Kayumba yavugaga, naho umutima uramurya yahushije ntabwo yashoboye kurasa. Ibyo arabivuga imbere y'abasaza bo mu Mutara banga Kagame unuka, bakunda Kayumba urukundo ntashobora kugira uko umugereranyiza Serijani. Ibyo akajyaho kuri we ni nk'umuntu warukaga imbere y'abariya Abatutsi bo mu Mutara, anambwira ko Leta y'u Rwanda ngo yirashe idahusha. Arabizi neza ko Abatutsi bo mu Mutara bamwanga, azi ko bakunda Kayumba. Abo abana babo yishe kubera Kayumba barenganya batanamuzi, ibagira ingano. Ibyo arabizi, niba atanabizi azabibaze mu nyuzi ariwe wirwa bica, azabibabaza, azabimubaza uko bimeze, ariko arabizi. So rero ukuntu yataye umutwe kubera General Kayumba, yirwa ata amafaranga y'igihugu atagira ingano ngo arashaka kujya kwica Kayumba, akaba uyu munsi Tindifa bamugereranya na General Kayumba, ni ikintu kiremereye cyane. Kagame aratinya uyu mwana bita Tindifa. Uyu mwana bita Tindifa ni umuntu ntashidikanya ko afitiye akamaro gakomeye cyane, nubwo bari babeshya bakamwegeka kuri Uganda bagamije gutera ubwoba Uganda kugira ngo bayiyenzaho. Ariko Tindifa ni umuntu ufitiye akamaro kanini Abanyarwanda. Ibyo Kagame yakoreye Abanyarwanda, ubujura yabakoreye, kubica, kubashimuta, ibyo byose arabifite. Ibyo nibyo byose nibyo Kagame amutinyira, kandi ibyo ngibyo nkaba ntekereza ko Tindifa nawe nafata icyemezo ashobora kuzagira icyo ageza ku Banyarwanda, ashobora kuzatanga umusanzu we mu kurwanya buriya butegetsi bw'agatsiko. Hanyuma ikindi kintu, wenda asubiye gatoya kushyigikira kintu cyo guhakana se, hari ibintu Serije biteye agahinda mu by'ukuri binababaje cyane. Buriya hari ikibazo muri kiriya gihugu. Igihugu kiyoborwa n'umuntu udafite kapasite yo kukiyobora. Usibye no kuyobora no kugira kapasite yo kuyobora igihugu, Kagame nta nubwo afite kapasite yo kuyobora umuryango. Usibye kandi no kuyobora umuryango, Kagame nta nubwo afite
Kagame nta nubwo ari umuntu udizavinga kuba muri famile y'abantu kuko ni umurwayi wo mu mutwe afite ama behaviors akomora ahantu hatandukanye. Ntabwo se bije bibiri dukwiye kujya tubireba gutya ngo tubyihorere ngo Kagame yohereze bariya bamotibe bamunyuza n'abandi ngo ababwire ngo bajye gukora ama character assassination no blackmailing abantu babavuga ibyo batakoze ngo kugira ngo bashimishe uyu Kagame. Ni ngombwa ko twanariza mu mizi uyu muntu umeze gutya aba ameze ate, izi behaviors ze ziba zikomoka. Nje kubwanjye rero nafashe umwanya munini ngerageza kwanariza Kagame ikibazo afite ni ikihe, izi behaviors ze ziva hehe. So nasanze rero Kagame afite behaviors zitemera zitamwemerera kuba ari umuntu ushobora kurinda, usibye no kuyobora igihugu, usibye no kuyobora family, ni umuntu utadizavinga kuba mu bandi bantu. Murabona donc Kagame hano muri Amerika urabizisereje ko hari abantu baba bafite ama behaviors batajya bemera ko abo bantu babana n'amafamiye bafite aho babashyira ukwabo, ariko nko mu Rwanda kubera ko ubwo buryo butashoboka, ariko hari ubundi buryo buhari nka kira kigo cya Karoye Sindera hari abirwa bajyana barasinda. Hari niho Kagame adizavinga kuba akagenda akajya hariya muri Karoye Sindera bakamutera ibishinge bakamustabiliza bagastabiliza muduye agashobora kuguma hari. Ariko ubu ni ikibazo ko agira gutya agasimbuka akaza muri Amerika, koroni itarambuza kuza agafata kutunini tugerageza gustabiliza muduye agakomeza, ariko n'ubundi still agifite icyo kibazo cy'ubusazi, agifite ibyo bibazo aterwa n'imibereho ye yabayeho mbere ndetse n'imibereho ye arimo ubu ngubu. Mu by'ukuri biratangaje serije kumva umuntu warahakana ngo uyu mwana si umuntu runaka, ariko ibyo bikaba bidakwiye gutungura Abanyarwanda. Ibyo bikaba bidakwiye gutungura Abanyarwanda. Buriya Kagame afite ikibazo, hamwe nanakeka ko izo behaviors ze ariho zinakomoka. Buriya afite ikibazo ku famile ye irimo ikibazo cy'amacugane, amacugane yazanywe na nyiramongi. Noneho famile ye ukabona ubundi famile y'umukuru w'igihugu iba ari first famile, bikaba bigoye famile kuba wayita first famile kuko ni famile irimo nyine perezida, iba ubundi first family iba ari family irimo perezida, ikabamo first lady, ikabamo na first children. So iyi family rero yirebye ntabwo yujuje izo karakteri yo kuba yaba ntabwo yujuje izo karakteri zo kuba yaba first family kuko iyo ufashe nyiramongi ukamwita umugore wa Kagame, noneho nyiramongi akagira n'abandi bagabo ndetse banamubyayeho n'abana, usanga noneho kuba ari first lady bidakunze kuko uyu mu president ntago ariwe mugabo wenyine, we afite abandi bagabo, noneho n'aba bana ukabona nabo ntago bujuje ikarite yo kuba first children kuko nabo baravanze, uwo mu papa uhari wo mu president utuma baba first children ntago ari papa wabo, undi mu papa wabo ari ku ruhande. So noneho rero icyo kintu kikaderanja Kagame, bigatuma agira behaviors nk'izo ngizo zo kuba yabona ko ataba stable neza, noneho bigatuma ashaka ibyo bintu gusa naho abihunga, ariko mu by'ukuri bikaba nta kuntu afite ashobora kubivuga ko ni ibintu bimwataka, kandi bikamugiraho n'ingaruka zikomeye cyane. None izo ngaruka bimugizeho bikagira n'ingaruka ku gihugu. Urabona rero serije buriya Abanyarwanda bafite umugani ngo umwera uturutse ibukuru uca wakwiriye hose. Buriya Kagame iyo abona bamwinjirira mu rugo bakurira ku buriri bwe ndetse bakahaterana kashe, wenda umuntu yavuga ko ari kashe y'urukundo,
buriya asoza asanga ko ibyo bintu akwiye gushaka uburyo yabisibanganya, akabisibanganya ashaka kubigira ibintu bya rusange ku Banyarwanda bose, ko ari ibisanzwe ko abagore b'abantu bishoboka ari ibisanzwe ko abandi baza bakababyarira nka gutyo, ku buryo kuba umugabo yaba ari mu rugo akiyitirira abana ko ari abe kandi atari abe, ko ari ibintu bisanzwe. Nyamara ibyo bintu si byo, ko uriya mwana Tindifa ni umwana wa nyakwigendera ngomba y'ingwe rwose. Kagame kubihakana uyu munsi ni ugushaka kugira ngo amere ingumba y'ingwe, kugira ngo nawe ajye ashyire ingumba y'ingwe muri ya situasiyo Kagame nawe arimo uyu munsi, yo kuba we yarahuye n'ikibazo cyo kubaka nabi uyu mugore akamuvangavanga akagenda avanga hirya no hino, noneho ahuramo n'iki kibazo. Noneho buriya rero akaba Kagame iba atakwemeza Abanyarwanda babizi ko uriya mwana atari uwo ngumba y'ingwe, mu gihe ababanye na se babizi neza, abo bantu nabo bamufashije gucika Kagame ejo bundi. Narabikubwiye abantu b'abajenerali batatu mu buryo butandukanye bwabo bakoresheje bose batanabiziranyeho, ariko buri umwe yagiye aburira uriya mwana agasanga ni amakuru akwiye ku bantu b'abajenerali batatu bari inshuti za se, noneho agahita ava muri kiriya gihugu. Rero buriya ikibazo cy'aburira urutara rwa Kagame bakahatera iyo kashe, ni kashe yateye igisebe cy'umufunzo ku mutima wa Kagame, agasanga rero adakwiye kukigumana ahubwo akwiye kugitwerera rubanda noneho, kugira ngo ikintu cy'igisebo nk'icyo ngicyo kimuveho. So, ibyo rero bikamukurura behavior, ibyo bikamugira umusazi, bikamugira umuntu udakwiye kuridinga igihugu. Nkuko nabivuga, usiye no kuridinga igihugu, nta nubwo ari umuntu ukwiye kuridinga family, nta nubwo ari umuntu ukwiye kuba muri family nk'izindi zose. Ubwo rero aho niho muzabona Tindifa asohoka igihugu bakavuga ngo ntacyo ari cyo. Buriya na Tom yaza gusohoka igihugu, ubu ngubu bavuga ko ntacyo ari cyo. Ba Rukigeni baza gusohoka igihugu bavuga ko ntacyo bari cyo, kubera ko basohotse bamutabazi nuko. Ariko buriya mwamenya ko Tindifa afite icyo ari cyo, ari uko bamumuhaye ukuntu yamusamira hejuru. Muzamenya ko Tindifa hari icyo ari cyo igihe azagira icyo igihe azemera akaba umugabo akagira icyo avuga ku kaga kagwiriye u Rwanda. So rero Serije, nkaba numva kuri uyu mugoroba ari nakubwira tukaganira, mubona ibikorwa by'ubusazi Kagame akora hariya bitari ibya kimuntu rwose, aba bantu bakabirebera hejuru ngo babitambuke, ahubwo bajye bagerageza kwanariza umuntu mu mizi. Ntabwo twebwe tuzajya tujya mu bintu by'ama character assassination nk'uko Kagame abikora, ariko tujye abantu bajye bagerageza kumenya ko nta iyo ibyo umuntu akora biguha akame mu gutekereza uti nkwiye gusuzuma uyu muntu nkamwegusamina. Ibi ngibi ntabwo ari ibintu bisanzwe, ni ibibazo biri aha ngaha, ni ibibazo bya trauma uriya mugabo yifitiye. Kandi iyo umuntu bimeze gutyo burya Serije, ntabwo ayobora igihugu, ashyirwa ku ruhande nka Kagame we bamujyana nk'arindira nyine nk'uko nari nayoboze bakamutera biriya bishige, ariko kuko ari n'umuntu wabaye umukuru w'igihugu yanubatse n'amazu manini, abantu ashobora no kubona n'abaganga, igihugu gishobora no guteza kikicara abo bajenerali birwa aho bakura ubusa bareba umuntu umusazi abica bamunyuza abo ngabo birwa bategeka kujya kuroga abantu ngo babice. Bakwiye gutekereza ukuntu uriya mugabo bamushyira ku ruhande bakajya bamuterera ibishinge hariya mu rugo iwe, bakamufata gutyo nyine kuzageza igihe azashiriramo umwuka akava kuri iyi si, kuko nibyo nyine yararwambaye nta kundi byagenda, ni desite ye. Donc burya abantu bajya bavuga ko imbere y'amadesite yacu buri muntu imbere ya desite ye aba ari impuissant. So na Kagame rero il reste impuissant devant son destin, ni imbere ya desite ye ni impuissant, ntacyo afite yabikoraho. Ni kuriya nyine Imana yamugeneye kuriya, ni nk'ukuntu umusazi yirukanka mu muhanda, ni nk'ukuntu undi muntu yaracitse amaguru agenda, ni nk'ukuntu undi muntu watavuga ari ikiragi, nawe iriya ni desite Kagame ye, ni ko nyine ni cyo Imana yamugeneye kiriya, ibyo bibazo
n'uko byakira, ariko abantu bakaba bakwiye kumenya ko bakwiye kumukura muri ba buyobozi bw'igihugu, bakwiye no kumukura mu muryango, kuko nawe arawanduza cyane, ntabwo ari umuntu ukwiye kuba mu muryango. Bakamushyira ahantu bakamukubita biriya bishinge na biriya binini, agashobora kubaho mu buryo buri stable, bunaruhutse mu mutwe, atazi n'ibibera kuri iyi si cyangwa se abireba gusa, ariko atari umuntu uri viola nk'uko ameze noneho violence igakomera cyane iyo ari umuntu wamugize umukuru w'igihugu akagira imbaraga z'umurengera, imajine nawe kumufata ibyo yakora. Serge, urakoze cyane kuri uyu mugoroba, ndumva ari ibyo nashaka ko tuganira. Urakoze, urakoze cyane comrade komiseri Inyasi Rusagara, nakakureka rwose ugakomeza. Abantu banejejwe n'ikiganiro urimo kuduha kandi bisobanu duha. Hari ka reference ngira ngo nkore, wenda hari ikintu uvuze uti tujye dushimana Nyiramongi buriya yaradufashije kuvangavanga mu byo kwa Kagame. Nibyo, reference murayikura muri Jeune Afrique yo mu mwaka 2018, Kagame bamushyize kuri hotspot nyine bamubaza uburyo yagiye gukora DNA n'icyo ashaka kugeraho. Aravuga ati ni gute mubimenye ko byagombye kuba ari confidential. Umunyamakuru ariko wamubazaga ati turabizi wagiye gukoresha DNA. Kaga rero arajya aho ajya gukaraga intoki ati nagiye kuyikoresha ngira ngo ndebe nyine uruvange, nako ngo ibisobanuro wabonye byari uruvangitirane rw'inkomoko y'abantu, ngo yabonyemo ngo uburyo ngo abanyafurika tuvanze n'abanyaburaya n'abaziyatike n'abahutu n'abatutsi, ariko nk'uko Rusagara bivugaga nyine ni Nyiramongi wamuvangiye nyine Kaga yajyaga kugira ngo arebe niba koko ari ukuri. Ariko igisubizo yatanze nyine mwakibona mwanditse muri Jeune Afrique cyangwa mukandika titre nyine mushakisha DNA Kagame yagiye gukoresha, namwe mwibaza impamvu umukuru w'igihugu ahaguruka ngo agiye gukoresha DNA, ariko result akavuga ko yabonye uruvangitirane rw'abanyafurika, abaziyatike, abahutu n'abatutsi nyine. Ni ikibazo rero gikomeye cyane. Iyo ni reference ishimangira nyine ibyo komunite Rusagara yaravuze hariya. Komunite Richard, niwe nshuti kuri ingingo, nawe ndifuza ko wakora komenti unahereye ku bisano.